ndi umupfakazi wa covid. Ndi umuhanzi rero ku giti cyanjye, nkaba nararimbye ku ndirimbo zitandukanye, hari iz'Imana ngira. Sezerano za televiziyo zikuzanira ama-interview adasobanutse ngo harimo ibishegu n'ibindi byose. Sezera ibyo byose kuko Ibendera TV iyi ni isakazamashusho, ikaba televiziyo ikorera kuri YouTube ikuzanira ibiganiro byose bishoboka. Ibendera TV, nyaruka udasanga abandi bamaje kugerayo bakagutanga iby'ubwenge, ibiganiro hirya no hino, abahanzi ndetse na comedy, ibiganiro ama-interview, ndetse kandi uragera usanga n'ijambo ry'Imana. Ibyo byose nukugerayo gusa andikamo Ibendera TV maze ukore subscribe, like na comment, ukomeze unezezwe na byinshi bashyiraho kuri Ibendera TV. Ibendera TV, ihuriro ry'ibiganiro by'ubwenge, abanyamakuru bujuje ubumenyi. Twongeye kubasuhuza cyane mwese abadukurikira ku Ibendera TV. Nkuko mumaze kubimenyera, tugezaho rimwe na rimwe tukanyuzamo tukabatumirira abantu batandukanye. Uyu munsi rero dufite umuhanzikazi yakoze indirimbo zitandukanye. Ntabwo turi butinde, turaje tumuhe ikaze, ariko njye muri kumva mumaze kumenyera nitwa na Cretine Ntirushwa. Hanyuma rero mukangiye kumuha umwanya uyu mutumirwa wacu mureba kuri kamera za Ibendera TV atwibwire. Ariko mbere yo kugeraho, reka tubanze tubibutse ko ari ikaze mu biganiro tubategurira tukanabibagezaho ku Ibendera TV. Ubwo bivuze ko ari umwanya wanyu ku gitekerezo, muhawe ikaze. Turabibutsa kandi gukora like, share na subscribe kuri channel yacu, hanyuma ibi dukora bikagera ku bantu benshi. Ni umwanya wanyu. Reka rero tudatinze twinjire mu kiganiro cy'uyu munsi hamwe n'umutumirwa wacu, tumuhe ikaze, ubundi araza kutuganirira impamvu yaje hano. Nubwo ari ubuhanzi ariko araza kunyuramo muri make mu bihangano byiwe. Ikaze ku Ibendera TV. Murakoze cyane. Tudatinze rero watangira wibwira abantu bakureba kuri kamera za Ibendera TV, amazina, utubwire naho uturutse. Okay, murakoze cyane kuba mwampaye ikaze ku Ibendera TV. Nitwa Mukamwezi Marie Rose, abandi umuhanzikazi Nyabisindu, mu murenge wa Remera, gari ni Nyabisindu, umudugudu ni Nyabisindu. Ndi umuhanzi rero ku giti cyanjye, nkaba nararimbye ku ndirimbo zitandukanye, hari iz'Imana ngira. Yenda utari wagera yenda ku ndirimbo waririmbye, waratubwiye ko utuye Nyabisindu. Ni mu kahe karere? Mu karere ka Gasabo. Komereza aho ngaho rero, ubanze utubwire, ese uri umumama, uri umukobwa? Abantu babanze bakumenye neza kugira ngo duhite dufatiraho twinjira no mu buhanzi. Okay, ndi umumama w'abana 3. Nabyaranye umutware umwe, ariko umutware yitabye Imana, yishwe na covid. Ndi umupfakazi wa covid. Ni ubwa mbere twumvishe rero umuntu uvuga ko ari umupfakazi wa covid. Yenda uraza kugenda ubitunyuriramo. Hanyuma kandi rero uti indi n'umuhanzi. Ndi umuhanzi. Ese winjiye mu buhanzi gute? Okay, ubuhanzi namye numva mfite impano, nkajya ndirimba mu makorari, nkahangira amakorari akaririmba. Yo bundi ndi umpantekote. Ubwo rero birangiye covid ibaye, nibwo ninjiye mu gihangano nyamukuru, mbanza guhimbira covid kugira ngo ntazayibagirwa. Mbwira n'abantu bose ko covid iri, uko hari igihe abantu bakeka ko itabaho, ariko nashaka kubabwira, ndashaka kuba nk'umuhamya uhamiriza ko covid ibaho kandi ari igira nabi yica. Nubwo buryo natangiye ninjira mu buhanzi. Wari ukomeje kukana, ariko kuko usengera muri ADPR, unabihujije na covid. Ese mbere ya covid wararirimbaga yenda nko muri korali zo muri ADPR, cyangwa se ubuhanzi bwawe tubwire neza isoko yabwo? Jewe nabanje gusengera mu isoko imara inyota, mba muri korali. Isoko imara inyota yabaga Nyabisindu.
Isoko imara inyota rero bafunga insengero ihagaze, nabwo nasubiye muri korali, nagiye muri Gosheni Church niho nsengera, nabwo ndi umwadeperi. Gosheni rero nyibamo nubwo nabaye naretse kuba umukorari, ariko nagumye guhanga indirimbo nkazandika, ariko simbashe kugira ubushobozi bwo kujya kuzikoresha yana mu studio, nabwo nari narabashije kubikora. Ubwo rero aho covid iziye, covid inkorera ikintu numvaga ntashaka, ntabwo ngo nzanakibagirwa, iramfakaza ntwarira umugabo, ubuzima bwanjye burahinduka cyane, numva rero nanjye buri kintu ngikora, ariko kubera ko nkunda kuririmba cyane numva nabishyira mu ndirimbo kugira ngo byibura ntazanayibagirwa. Ubwo ndangije nuko natangiye ubuhanzi bwo kujya mu studio bundi. Ubwo aho hari nka gihe ki mu wuhe mwaka? Okay, umugabo wanjye yapfuye ku itariki 9 z'ukwa karindwi 2021. Ninjiye mu buhanzi kwa gatatu nibwo nicaye ntekereza covid cyane, n'ubuzima maze kuncanga, ndeba ukuntu wacu bigenze nabi, urumva umugabo yapfuye nta kazi nari mfite, nanako nigeze nkora mu buzima bwanjye, nari umugore wa mu rugo ndera abana, mpabwa buri kimwe cyose. Aho covid rero inyiciye umugabo, nyine ubuzima buranga, bumaze kwanga, mu kwa gatatu naricengira agahinda kenshi, ntekereza icyo nakorera covid, ntekereza ubugome bwayo, mitaro mvuga nereka nyange nyisereze mvuga ubugome bwa covid, yenda hari nabanyishyuye, numvaga nabanyishyuye muri make. Ndayihanga rero, mpanga indirimbo ivuga ku bugome bwa covid cyane. Nuko ninjye muhanzi natangiye kwinjira mu studio kwa gatatu. Uti covid yaramfakaje rero, sangiza abantu yenda ubuhamyaho tubwire ukuntu byagenze kugira ngo covid gupfakaze. Okay. Umugabo wanjye nyine yararwaye, ariko ntitwamenye indwara arwaye. Yivuza bavuga ni malaria, hashize iminsi mikeya ibinini yari bamuhaye bya malaria birashize biranga. Byanze dusubira kwa muganga, twitwa muganga hano i Remera, bamwohereza Kibagabaga. Batugeze nibwo basanze arwaye covid. Ubwo yahamaze umunsi umwe Kibagabaga, bucya mu gitondo bamujyana ku bitaro bya Nyarugenge. Bitaro bya Nyarugenge yamazeyo iminsi igera muri 4 ahita apfa. Nubwo buryo covid yapfakaje. Mfite umugabo mwiza cyane, nta ndwara nimwe yari afite mu buzima bwe, nubwo yari yarigeze arwara. Kuva n'abana natwe tumara imyaka 14 ubwa mbere arwaye, yararwaye. Mwebwe yaba wowe n'abana nta wundi muntu wayirwaye? Nta muntu wundi wayirwaye iwacu. Amahirwe, ariko kandi biranababaje, ubwo nyine no kwihangana. Hanyuma rero ubuhimbye iyi ndirimbo kubera ubwo buzima, kubera iyo covid. Abantu badukurikiye, reka yenda mu ijwi ryawe use n'ubaririmbiraho gato bumva ukuntu iyo ndirimbo waririmbye biturutse kuri covid ivuga. Okay, iyo ndirimbo rero iri no kuri channel ahantu bita kuri Rose 250. Ubwo rero kantangire mbaririmbire. Coronavirus ufite ubugome bwinshi, wageze mu Rwanda ibirori biracika, wageze mu Rwanda amatajyara ruta, wica ababyeyi wica ibibondo. Sigaho coronavirus, sigaho kubabaza abanyarwanda, oya sigaho kudutwarira abacu, coronavirus reka ubugome bwawe. Nuko yari imeze. Hanyuma rero nyuma y'iyo ndirimbo wahimbiye covid, no nyuma yo guca muri ubwo buzima, ubu ngubu ubuzima buhagaze gute? Ubuzima busanzwe ariko yenda ubwo buhanze nabwo turaje turukurikiza, ariko si ubuzima buhagaze gute? Ko wari utubwiye yuko wari umugore wibera mu rugo gusa, nta kazi, nta bundi buzima, nyuma byakomeje gute? Hanyuma ubu kandi bwo bihagaze gute mu buzima? Okay, ubuzima bwabaye bubi cyane, bwabaye bubi. Urumva mfite abana 3 muri uyu mujyi wa Kigali, nta kazi mfite,
okay, ntabwo bikemera. Wumva reba n'ibintu naho bigeze, kurya ni danje, imibereho ni danje, mbese turi mu buzima bubi cyane, abana ntibakibona uko bishyurirwa amashuri. Nahoze mbwira abantu bashinzwe umutekano, nabwo bagenda baje kunyishyuza ndayabura, ndabwo bajye mu mudugudu babaze niba narigeze ngira icyo kibazo. Rero covid yankize muri crise iteye ubwoba, ku buryo ubuzima kurya ni danje, kubaho ni hatari. Niyo mpamvu covid nayitekerejeho nsanga nkora ubugome bwinshi. Usanzwe mbere y'aho ngaho umugabo wawe yakoraga iki? Umugabo wanjye yakoraga ku mapisine, maître nageur. Aha, no kwihangana buriya Imana ibifite inzira nyinshi cyane yuko wanatubwiye ko usenga. Ubuhanzi rero bwo ubu ngubu bihagaze gute? Niyo ndirimbo wahimbye yonyine ukomerezaho, uzagarukiraho kubera yenda ubwo buzima yatumye winjiramo, cyangwa se ni ikintu wateruye wumva uzakomeza yenda na nyuma y'ibyo bibazo bya covid? Okay, ngiye namaze kubona ko mfite message ngomba guha abantu. Ndabwo izina mfite impano yo gutanga message, ntabwo nayihagarika. Nabonye ya covid rero nyitambukije, hari abantu benshi bayibonye barambwira bese baramfelicita felicitation, ngani nkomerezaho bima motivation. Nahise nkora indi yihoterwa ry'abana, ko buriya mu buzima nakuze hari abana bahoterwaga muri quartier nabonaga barirwaga na bamukasi. Rero ubuzima bajyaga babamo, najyaga mvuga ngo ningira amahirwe nkagira ubuzima nzajya kubakura mbibi wabo. Birangira rero ntabishoboye. Rero ndebye ihoterwa rikorerwa abana ryo byanteye agahinda, numva ni mubabaro, numva ngize ishyaka ryo kuba nashishikariza abanyarwanda kurirwanya. Nayo ndayihimbye. Urayihimbye. Abantu rero nabo wabumvishaho gatoya nayo abantu bakayumva. Ihohoterwa rikorerwa abana riteye inkeke mu gihugu cyacu, nubona umuntu ahotera umwana n'umuhishire n'umwanzi w'u Rwanda. Mumfashe kurirwanya, mumfashe kurirwanya ihohoterwa rikorerwa abana, mumfashe kurirwanya, mumfashe kurirwanya, mumfashe kurirwanya ricike mu Rwanda. Nuko nayimeze. Urakoze cyane. Ikibazo cy'amatsiko numva nshaka kukubaza kigendeye kuri iyi ndirimbo wahimbye y'abana, watubwiye kuri n'umubyeyi. Nk'umubyeyi ushaka kurera umwana we neza akamurinda ihohoterwa, nk'ibintu nka bibiri yakora n'ibihe? Okay, ikintu cya mbere umuntu yakora, cyambere no kuba umwana hafi, ukamuba hafi cyane. Uyu mubaye hafi ugenda umwigisha, ugenda umusobanura uko isi imeze, ukanamwumvisa ko washaka kumuhotera wese yagaruka, kuko harabona ahohoterwa ntibabivuge. Ariko iyo muba hafi mukaganira, ukamubwira ihohoterwa uko rimeze, ukamubwira ihohoterwa uko byaba bimeze, bityo abasha kumenya ko yahohoterwa, nakabasha kuba yakubwira, uba mundi umwigiraho inshuti cyane, aba inshuti yawe, kugira ngo ajye abasha kukubwira ibye byose, umenye n'amakuru ye. Icyo gihe rero umwana iyo yize ahantu agera nawe habonetse umuntu uhohoterwa aramusobanuriye, abasha kuba yamenya ko umuntu ari guhohoterwa, akabasha kuba yavuga ati yenda hari icyo nakora nawe. Nubwo buryo rero nanjye mbona nashishikariza ababyeyi n'abandi bantu bose abanyarwanda, umwana wese ukamugira uwawe kandi ukamugira inshuti yawe. Aho ni ku babyeyi. Ku ruhande rw'abana se bo kubera ko harimo n'abana ubwabo nabo uburere bwabo ubona ko ari ikibazo, kandi harimo n'abana bananirana. Abana rero ubasha kubabwira ko kugira ngo bagire ejo hazaza bagomba kwirinda abantu bahohotera cyane, ababashuka, bakanyurwa nuko bari, kandi bakumva inama z'abantu b'ababyeyi babo, bakabumvira, kuko iyo umwana yahohotewe ubuzima bwe burangirika. Ubasha kubimubwira ukabimuganiriza nawe kugira ngo abagaruke mu nzira. Aha, ku buhanzi bwawe rero reka abariho twigarukira.
ubu umaze gusohora indirimbo ebyiri, ni mu buryo bw'amajwi n'amashusho cyane mu buryo bw'amajwi gusa? Kubera ubushobozi nabushoboye ni mu majwi gusa, nta mashusho ntayo. Ubundi wa mugani ubushobozi bukura he ko wanatubwiye yuko ibintu bitameze neza? Ubushobozi rero hari ibintu ukora wibabaje. Ubundi hari ikintu uvuga uti nubwo bimeze gutya ngiye kugikora, nubwo nahanze izi ndirimbo ariko ubwo hari ibyo nirengagije, nkemera tukatwarya rimwe ko nabwiye abana banjye ndabwira niyo byose ubuzima muhindutse murabumenyera. Rero ariko kubw'uko nari mfite ishyaka n'umuhate bwo gutanga ubutumwa, nicyo kintu cyatumye nizirika umukanda, aho mbonye ikiraka nkarundarunda, nuko nyine aricyo kintu nshaka kugeraho. Abana ntibaburaye wagiye muri studio? Okay. Kereka rimwe nibwo barariye igikoma. Okay. Reka rero kugira ngo abantu babisobanukirwe neza, utubwire ubu buhanzi bwawe, utubwiye yuko ufite gahunda yo gukomeza, urumva ushaka kuzagera hehe mu rwego rw'ubuhanzi? Okay. Ndumva nshaka kuzakomeza ubuhanzi, kubera ko ntaguciye mu ijambo, hari igihe umuntu ahagurutsa urugamba se n'urugamba kuba umuhanzi, ugahagurutsa urwo rugamba uvuga uti ngiye kunyura ahangaha nzashirwa mbaye nka runaka, cyangwa nzashirwa ntwaye ibikombe bingana gutyo umubare runaka. Okay, buriya rero nkunda indirimbo za Senderi. Senderi international hit. Senderi ndamukunda, ajya agira indirimbo nkunda cyane. Ubwo rero numva nzakomeza ubuhanzi nanjye ku buryo nzagera mu rwego rw'abahanzi bakomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda. Okay. Niyo nzozi Imana ninshoboza. Imana izagushoboze kabisa. Sinzi niba yenda hari izindi ndirimbo ziri aho utari wakoraho wamaze kwandika cyangwa se gutegura ku buryo ubushobozi bubonetse nazo wahita uzisohora, abantu babibasangizaho nabyo? Okay, hari indirimbo z'Imana, mfite indirimbo z'Imana zigera muri 7 namaze kwandika, ariko nabwo ndashobora kubasha kuzijyana muri studio. Ukaba uteganya kuzazisohora gihe ki? Ubushobozi nibwo buzampigiye. Okay, reka tugane ku musozo w'ikiganiro twagiranaga rero. Ushobora kuba ufite ubutumwa cyane nk'umuntu waciye muri ibyo bihe byo gupfakazwa na COVID-19, ibyo byose hari ikintu kikuri ku mutima wumva wasangiza abantu, ubwo butumwa bukuri ku mutima reka tubugireho, hanyuma ubundi tugane ku musozo w'ikiganiro twagiranaga. Icyo nasangiza abantu rero ku bijyanye na COVID-19, hari abantu bajya bavuga ngo COVID-19 ntibaho, abandi bakavuga ngo ni politike, abandi bakavuga ngo mbese bukabona bari kwifata nk'ibintu byoroshye, cyangwa se bakavuga ngo ni ukubeshya. Ariko COVID-19 nagira ngo babwire ko COVID-19 ari indwara mbi cyane, yica pe, irica, kandi nabo yiciye barababara, ibatera agahinda, igasiga ibikomere by'abantu. Kandi ikindi rwose ndabashishikaza ko bagumya kuyirinda, bakanamfasha no kuyirwanya twivuye inyuma, dukurikije amabwiriza yo kwirinda COVID-19. Nicyo nabasabaga. Hanyuma ku ruhande rw'abagukurikiye bazumva iki kiganiro, ku ruhande rw'abahanzi cyangwa se abana bashaka kuba abahanzi, ku ruhande rw'umuntu ushobora kuba yagira igitekerezo cyangwa indi nama runaka yakugira, ngira ngo wabaha adresse zawe hanyuma ubundi tugasoza. Okay, umuntu wankenera telefone ni 0780 0 630 299. Turagushimiye cyane rero. Yego, murakoze, namwe ndabashimiye.